Amacunda ni iki? Amacunda. Amacunda. Amacunda ni iki? Amacunda ku giti cyanjye Kubyumva. ni nk'amata nyine baba barafashe nyine bakayacunda nyine hakavamo amacunda, niko mbitekereza. Niko ubitekereza? Bakoresheje iki? Babaga bakoresheje, si ubu navuga ibi, navuga gute? Wowe kubyumva nyine, wabaga bakoresheje iki? Bakoreshaga n'ubundi ibyansi by'amata. Ntabwo wacunda bakoresheje icyansi. Bose ni bose, mukosore. Ndumva like njye numva bacundaga bakoresheje igisabo. Hagati bakoreshaga bari gucunda. Umutozo. Umutozo. Like nko mu mbere. Urumva njye mbabwire, urabona mu nzu habagaho mu kirambi, twumva akaba n'akarambi kabaga ku nguni gutya, kabaga karimo nimba ari imitambi, kabaga nk'ikoko gutya, akarambi gatoya gutya. Sibyo? Aho. Bagiye rero. Biragoye. Cyane pe. Ikintu nje nabaza Muhodari. Modari, amavuta y'ikigazi ni amavuta yabaga asa gute muri Kongo? Amavuta y'ikigazi ni amavuta y'umutuku dereri, mutuku waka. Ikirepe. Pana ikirepe. Ikigazi. Ikigazi ni umutuku. Ikigazi baragitekeshaga mu biryo cyangwa barakisigaga? Ikigazi muri Kongo twaracisigaga, tukagitekera no mu biryo. Hose hose. Cyarakoraga. Cyarahakoraga. Cyakoraga hose. Kandi tukabwubwa neza cyane, twumva turanishimye. Uwo yisize mu gitondo ku cyumweru yagiye gusenga yohura n'Imana. Cyane. Komeza urugendo n'uwo murebe, musore nawe terura nicyo kiganiro maze ugitsibura icyo gitugu, umubwire yuko u Rwanda ari urw'imbaga. Okay, turacyari kumwe n'abasore bacu, ariko ngiye kubabaza utubazo duke tw'iwacu, sibyo? Ndahera kuri Muhodari. Inyogesho ni iki? Cakiranjabutse. Inyogesho ni iki? Inyogesho. Inyogesho ni ikintu bakoresha bari kogara inyogesho. Vuga cyane ko ubwo kubyumva Inyogesho igishenga se kandi. Ati inyogesho ni igishenga, wowe ni kubyumva? Inyogesho ntabwo ari igishenga. Inyogesho ntabwo nibuka neza, ariko ntabwo ari igishenga. Ntabwo ari igishenga. Bose, hari icyo watubwira? Inyogesho numva ni agakoresho bakoreshaga bari koza ibikoresho bakoresha bari gukama inyogesho. Okay, ni inyogesho ni ikintu ni agakoresho bakoreshaga bari kugira ute? Bari, oya, bari ko bakoreshaga bari kugira ute? Bari koza inkongoro, sibyo? Twagiye kindi nakibaza Nshizirungu, sibyo? Amacunda ni iki? Amacunda. Amacunda. Amacunda ni iki? Amacunda ku giti cyanjye Kubyumva. ni nk'amata nyine baba barafashe nyine bakayacunda nyine hakavamo amacunda, niko mbitekereza. Niko ubitekereza? Bakoresheje iki? Babaga bakoresheje, si ubu navuga ibi, navuga gute? Wowe kubyumva nyine, wabaga bakoresheje iki? Bakoreshaga n'ubundi ibyansi by'amata. Ntabwo wacunda bakoresheje icyansi. Bose ni bose, mukosore. Ndumva like njye numva bacundaga bakoresheje igisabo. Hagati bakoreshaga bari gucunda. Umutozo. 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 Okay, Moda niyo ngiye kubaza ikibazo, sibyo? Akazuba ka kibera inka ni akazuba kameze gute? Akazuba ka kibera inka ni akazuba kameze gute? Akazuba ka kibera inka burya ni izuba. Byasangaye. Izuba riringaniye, pana rya zuba nyine riba ryatse cyane. Byo musanga nkasangaye. Mu masaha saa 2. Za mu gitondo. Akazuba kaba katse kakiri kare. Uri sure? Atubwiye ko akazuba ka mu gitondo ngo ari akazuba ka kibera inka. Mukosore. Akazuba ka kibera inka, ngewe ku bwanjye mbisanishije no muri Kongo, akazuba ka kibera inka ni cya gihe nyine akazuba kabaga katse ari nimugoroba, inka zigiye nko gutaha nyine, ariko busa naho bwije ariko kandi butije, rya zuba rya nyuma. Ku bwanje, ku giti canje, niko mbitekereza. Nibyo rwose, ubwo ngubwo wamukosoye kabisa. Okay, akazuba ko mu museso bose. Akazuba ko mu museso ni akazuba ka mu gitondo. Ukuntu mbyumva njyewe, ni akazuba karasa mu gitondo, amasaha atari yakura, mu masaha saa 2, agasusuruko nyine niko bakita. Like nka saa 1 zifata saa 2. Hari ikibazo, ngiye ndacyari kuri Muhodari, niwe ngiye kubaza ikindi kibazo, sibyo? Uri tayari? Atayeri. Ufite ubwoba ariko? Nta bwoba mfite. Urishimye kwanza kwa mbere? Ubwoba nabugize ndi kuva ruguru. Gusa okay, twagiye ikindi kibazo kimwe, icyo bita umushashi, urawuzi? Umushashi ndawuzi. Ni iki? Umushashi ni ikigori cyumye. Niko bimeze? Umushashi ni ikigori cumye, ni ikigori kiba kimaze igihe. Ni bya bigori muri Kongo bakazamanika hejuru ku rusenge, niyo mishashi. Umwanya? Umwanya muri Kongo, umwanya? Twamanitse umwanya, tuje kumanika umwanya mu murima. Umwanya ni nka kwa kundi bakaza bafata ibiti, bakagenda bakabishinga bikaba byinshi, bakagenda babimanikaho ibigori. Ubyumva nawe? Yeah, niko mbyumva, nibyo. Kiki? Nk'umunara, ukuntu ibiti bishinze nyine. Bishinze nk'umunara. Bakagenda Nk'umunara. Bakagenda noneho babishishuraho ntibirangire, babihambiranya bibiri bibiri, babimanika bibiri bibiri, babimanika bihambiranye. Tugana ku musozo, nuba mukimenye icyo bita urubumbiro, ni mu rubumbiro? Mu rubumbiro ntago nibuka. Ntabwo ari mu rubumbiro? Ntago nibuka kabisa, baza Modari. Mu rubumbiro ni? Kandi ndi kumva mpazi, ndi kumva mpazi neza neza neza. Ariko biragucana. Biri kunzabuka. Birakujabutse. Mu rubumbiro bo gasubize. Mu rubumbiro, ukuntu mbitekereza, ni ahantu bakorera nk'ibintu runaka biherereye. Mwese mwese kabasha. Like nko mu mbere. Mu rubumbiro, kanjye mbabwire, urabona mu nzu habagaho mu kirambi, twumva akaba n'akarambi kabaga ku nguni gutya, kabaga karimo nimba ari imitambi, kabaga nk'ikoko gutya, akarambi gatoya gutya. Sibyo? Aho. Bagiye rero, tugana ku musozo. Noneho kubana namwe birashimisha kabisa. Kuvuga ngo umuntu ave imbere ya kamera biragoye cyane pepe. Ikintu nje nabaza Muhodari. Modari, amavuta y'ikigazi ni amavuta yabaga asa gute muri Kongo? Amavuta y'ikigazi ni amavuta y'umutuku dereri, mutuku waka. Ikirepe. Pana ikirepe. Ikigazi. Ikigazi ni umutuku. Ikigazi baragitekeshaga mu biryo cyangwa barakisigaga? Ikigazi muri Kongo twarakisigaga, tukagitekera no mu biryo. Hose hose cyarahakoraga. Cyakoraga hose. Kandi tukagubwa neza cyane, twumva turanishimye. Uwo yisize mu gitondo ku cyumweru yagiye gusenga yohura n'Imana. Cyane. Inka y'umusengo muri Kongo ni inka yabaga isa gute? Inka y'umusengo ni inka irimo umusengo. Umusengo, umusengo, umusengo ni inka, ni ya nka iba ifitemo nyine amabara ameze ukuntu ako sikora. Kuri izi ngizi nakoranye n'izi za nga zimeze ukuntu. Inka y'umusengo ni inka zirasa. Inka y'umusengo ni ya yindi, si ubwo nabyita y'umutukura. Ibihogo. Eh? Ya nka nyine imeze nka bihogo, ibyo bihogo yangiye. Apana bihogo, iyi iyo ibihogo. Nka Turayizi yo. Bihogo. Ay, bihogo ndayizi cyane. Bihogo. Aye, bihogo ndayizi. Isa gute? Isa gute? Bihogo ntuyizi? Wowe isa gute? Isa gute bo? Oya, bihogo njye ku giti cyanjye numva inka y'ibihogo ni inka ifite amabara nyine agiye nko kwijima. Ikigaragara cyo abantu ntabwo bibuka ibijyanye no muri Kongo ku bijyanye n'inka. Modari, muri Kongo mwatunze inka nyinshi. Ayiwe, umurambi wose. Umurambi wose. None se ni ayahe mazina abiri byibuze wibuka ko mwitaga inka z'iwanyu muri Kongo? Izina rya mbere, amazina mwita inka muri Kongo ni irihe waba wibuka? Ariko twagiraga inka yitwa Nyamusazi. Nyamusazi. Nzayibagirwa. Gicaga yagiraga, burya yagiraga ubusazi ariko gukamwa ari iya mbere. Ari iya mbere. Iyindi nka wibuka? Tukagira Gaju. Gaju. Tukagira Bihogo. Tukagira na Mukara. Na Mukara. Mukara gitwara yitunze. Ibifite amahembe imeze gutya. Mukara yari imeze neza cyane. Kandi zibyibushye, apana twa tundi usanga hano twaragandaye. Inka zibyibushe za nka nyine uri kubona zasogonze. Zama inka zo ku mugeti zatondaga umurongo gutya zije. Zije n'icivugo noneho cy'umushumba. Umushumba yari yarazikuriyemo, yarazimenye. Yageraga gutya gusa. Tugahita duhagara twese tukamera gutya, tukamenya ko zaje. Igihe wabaga ukamisha amaboko yombi muri Kongo twabyitaga gute? Kuvuruganya da. Kuvuruganya. Urabyibuka. Nanje ko ndama nibuka inka y'iwacu muri Kongo yitwaga ngo ni Indamutswa. Indamutswa. Na n'ubu sinza nemera ko nayisize. Namara nkagira n'iyindi bita Insindabyago. Insindabyago. Iyo nka bose wewe ni nahe mazina y'inka zanyu muri Kongo waba wibuka? Hari yitwaga Rwibukangezi. Rwibukangezi. Iyo nkura yibuka cyane. Iyindi ni iyihe? Ndumva indi yitwaga Mukara. Mukara? Okay, oya ndumva ari sawa kabisa. Rero tugana ku musozo, reka mubaze akabazo kamwe kanyuma. Kuva imbere yanyu nababwiye ngo biragoye, ni ibintu nishimiye kuva natangiye gukora kuri Best TV Show. Uyu munsi nibwo nishimye kabisa. Kandi niko kuri. Uye kubura kumbwira imiraro 5 y'abanyamurenge, uravuga iyawe, uyu nguyu avuga iyiwe, uyu nguyu avuga ntabwo uri bivuga. Buri wese agiye kumbwira imiraro 3 cyangwa 5. 5 y'abanyamurenge muzi, ariko buri wese aravuga uwo mugenzi we atavuze. Twagiye muda. Umurara wa mbere ndihera ku wanjye. Umurara wa mbere inzi Abasama, 2 Abanyabyinshi, 3 Abazigaba, 4 Abanyakarama, 5 Abasita. Abasita. Shize wewe. Ndasubiramo iyo yavuze. Oya, uravuga iyawe. Nshaka kuvuga umurara wawe ukomereza yindi nta kibazo. Umuzigaba cyangwa Abazigaba. Je ndi Umuzigaba. Umurara wa mbere Abazigaba, wa 2 Abega, wa 3 Abasinga, wa 4 Abeneyuhi. Abo banyamurengera babahora reka. Abeneyuhi ni Abanyamasisi. Ngeze ku wa 4 w'Abanyamurenge. Uwa 4 w'Abanyamurenge novuga Abasinga nabavuze. Mvuga navuze Abazigaba, mvuga Abasinga, mvuga Abega, aho n'aba sekompani bagirwa ba shi cyo gutinda iwabandi. Kibi cyo gutinda iwabandi. Byakujabutse, ntwara byakujabutse. Byanjabutse. Boss twagiye wowe. Umurara wa mbere harimo ngende umudinzi n'abadinzi, uwa 2 Abahiga, uwa 3 Abarundi, uwa 4 Amasai.